Amahoro y'Imana akomeze kubana namwe inshuti bakunzi ba Isheja TV. Aha turi mu murenge wa Bigogwe mu karere ka Nyabihu hamenyerewe nko mu Bigogwe. Benshi bahangaha ni ba bantu bakigendera ku umuco w'aka karere, umuco usigaye hake. Mu by'ukuri ni umuco mwiza waranze abanyarwanda ndetse n'abavuga ikinyarwanda bakomoka mu burasirazuba bwa Repubulika Iharanira Demokarasi ya Kongo. Njye rero ugiye kubagezaho iki gitaramo ni Patrick Maisha, tubahaye ikaze ku Isheja TV. Mazi wacu ni abubazi umuco gakondo ntukazimirewe wa Kinyarwanda ntukazimira mutonda umuco gakondo ntukazimirewe umuco mwiza amashinyaburi masha dushegeke maze mwikiriza wayumva umuco gakondo ntukazimirewe maze mwanditse barareba umuco gakondo ntukazimirewe mazi wacu ni abubazi umuco gakondo ntukazimirewe wa Kinyarwanda ntukazimira mutonda umuco gakondo ntukazimirewe dushyigikiye umuco mwiza maze kandi twawusigiwe n'abakurambere bo hambere. Buri munyarwanda arangwa n'ibikorwa n'ikinyabupfura kuva mbere. Dushigikiye umuco mwiza wa Kinyarwanda ntukazimire. Mwicare mwishime shosha gakondo ntukazimire. Maze mwashira abarare umuco gakondo ntukazimirewe. Maze mwicare mukomeze n'umuco gakondo ntukazimirewe. Kinyarwanda ntukazimirewe. Maze kandi twawusigiwe n'abakurambere bo hambere. Buri munyarwanda arangwa n'ibikorwa n'ikinyabupfura kuva mbere. Dushigikiye umuco mwiza wa Kinyarwanda ntukazimire. Amashinyaburi w'impamarwamba narogeranye nka kungiko burya muri mpingana mpanama muri nkiko na runyana nahanyuze nitambitse nk'imvura igabye amaboko ndaje nyamugaruza ntege tuvuga ituza tizirasanira rwema rw'umuhungu nirucogoza abo duca n'indwara iragenda mu zukuta ruti rutabura amakemwa n'amakenga nsarikana n'abahanga mu yindi burya n'intwari ya sabirosho inyamutwara icumu riresa uruti narubarijwe na kaburi wari kwegeye ni kamari birugaragara aho basobanuye ingenzi intwari iri kumwe namwe murakabyara amagahe. Bagahabone inyuma y'amashinga uramume
nyirasenge wa nyirantege basi yamucurire n'umugendereze turwenya yahunga yemirida shoga gitanendo yahunga inarimo narego yanda muzigije yewe shoga ahawe nari narira ya guvumuna kubanye vuga ruvuga mucurire ni mugende amashini yabona amashini menshi
Nyakubahwa mushitsi mukuru, banyacyubahiro muri hano, uyu munsi nk'uko babivuze ni umunsi mpuzamahanga w'umurage. Umurage urimo byinshi, harimo umuco, n'umuco urimo byinshi, harimo ururimi, harimo imbyino, harimo n'ibindi twese dusange nk'abanyarwanda. Uyu munsi rero tukaba twahisemo kugira ngo tuwizihize tunatangiza ku mugaragaro, nyakubahwa umuyobozi mukuru, nk'uko mwabibonye ibikorwa ndangamuco. Nk'uko mubizi, aho tuba dusabwa nk'abanyarwanda bene gihugu kugaragariza umuco wacu abashitsi baba batuganye baturutse impande zose. Icyo akaba ari ikintu dukwiye kwirata. Mu byatumye rero dutegura uyu munsi ahangaha nacyo kirimo. Nyakubahwa umuyobozi mukuru, kanongere mbashimire yuko mwafashe umwanya wanyu mukaza kwifatanya natwe muri uyu mugoroba. Baba bampera amashyi. Iki gikorwa rero twakoze uyu munsi ni igikorwa kizahoraho, tutateguye twe njyenyine, twateguranye n'umuco ntugacike, nawe araza kugira umwanya agire nawe icyo abasangiza. Muri make rero icyo twahereyeho dutegura uyu munsi kwari gutaha inzu ku mugaragaro. Nyakubahwa mushitsi mukuru, mwatwemereye nk'akarere uyu munsi tukaba tuyikoreramo, tugiye gukora ibikorwa nk'ibi ngibi bizateza imbere umuco, ndetse tukigisha urubyiruko kwihangira imirimo, tugateza imbere ubukerarugendo bushingiye ku muco, ndetse tugasigasira umuco wacu n'ibindi bikorwa nyakubahwa umuyobozi mukuru tuzabagenda tubagezaho. Ibyo bikorwa rero ntabwo tuzabyishoboza twenyine, muzatuba hafi nk'ubuyobozi nk'uko mwabitangiye kuva kera tubagezaho icyifuzo, mukaba mwaracyemereye tukagenda tukakigeza ubukuru. Hano hari umugabo witwa Niyomugaba Jonathan, mwamubonye yicaye hariya. Uyu mugabo aba mu nteko y'umuco, akaba ashinzwe by'umwihariko kumenyekanisha umuco n'umurage binyuze mu mashusho n'amajwi. Nawe uyu munsi yaje, ariko ntago yaje nk'umushitsi, ahubwo ntago yaje nk'umushitsi uhagarariye ikigo, ariko yaje nk'umushitsi, akaba n'inshuti yanjye, akaba akunda n'umuco by'umwihariko wahangaha. Jonathan, wakoze, nizere ko uri bwizihirwe cyane. Hari n'abandi bashitsi bari kuza, ariko kubera impamvu zitunguranye zitandukanye ntago babashije kugera ahangaha. Duhure tumwenyure nk'uko nabibasabye. Ntago wamwenyurira umuntu udakunze. Nimureke twongere dukundane, tuba abavandimwe. Umuco ntugashike rero icyo ugamije ni ukugira ngo dukomeze dusigasire indangagaciro z'umuco wacu. Kandi nk'uko mubizi, ibyinshi ntabwo biba byanditse. Igihe hari udusigisigi tukibuka, umuco ntugacike ugamije kugira ngo uzandike ibiranga amateka, kugira ngo abuzukuru n'abuzukuruza bacu bazamenye ngo tubaho dute, kandi bazihatire kubaho nabo. Ikindi ni uko twifuza ko abana bato nk'aba mwabonye batega neza, n'abarumuna babo bazabimenya, bigende biba uruhererekane. Yemwe bavandimwe, umuco ntugacike. Ikindi duteganya, hari ababyeyi usibye n'aba babyinaga, muri twebwe dufite baramukazi bacu bazi koha insika, bakaboha ibirandagi, hakagira n'abandi baboha udusero. Ibyo byose dukwiye kubigira, tukabigira iwacu. Uko dutegura mu mazu, tugategura iby'iwacu, umuco ntugacike. Ibyo rero byose birangwa no kugira itorero nk'iri risusurutsa igitaramo. Ntabwo byakoreka
tutabahamagaye ngo baze batubyinire tubwirane ngo umuco ntugacike. Muri make naba mvuze ibi ngibi, ariko hari byinshi tuzakomeza kandi dufatanije twese. Nidufatanya tuzagera kuri byinshi, maze twikundire iwacu, dukunde umuco wacu, tugire n'ishema ryo kuba turabe iwacu hano. Sibwo yemwe? Ngaho abanywanyi bacu bazaza tubyina n'ikinimba kandi tuzatarama, maze tubwirane ngo umuco ntugacike. Kuri protocol ntashoboye kumenshoninga bavandimwe kandi banyacyubahiro muri hano, ndisegura ko ntabibanje, ariko ni emotion, n'amarangamutima, ni umunezero kuba tubafite twateranye tubwirana ngo umuco ntugacike. Akoze cyane. Ashaka gucyura akavuza n'ibintu byasigaye, inka zigataha zikamenya yuko ntatswe twebwe tw'abantu. Ni mumwe namwe inka niba zumva ijwi ry'uyu zikamenya icyo ashaka kuvuga, natwe ntidutega amatwi twumvikira tugeneye. Urakoze cyane. Mugenzi wawe nagufashe indangururamajwi, hasigaye iminota 2. Bisaba imyiteguro.
Yeru